ikintu gikomeye gusa cyemerwa nambarwa. Benshi bemera ubuhanuzi iyo busohoye cyangwa se iyo habaye ikintu gikomeye nk'integuza yo gusohora k'ubwo buhanuzi. Baravuga ngo ntasigeze ibaho itagira abahanuzi. Gusa muri iki gihe tugezemo ubuhanuzi busigaye bufatwa nk'ubutubuzi. Nubwo benshi barwaye ntiwaburamo umuzima ugikanyakanya. Bishatse kuvuga ko nubwo benshi bitwikira ubuhanuzi bagamije inyungu zabo bwite, ntihabura abakurikiza ijambo ry'Imana bakavuga ibyo Yesu cyangwa se Imana yabatumye kuri rubanda. Gusa kuri iyi nshuro ubuhanuzi tugiye kugarukaho burakomeye cyane. Twifashishije ikinyamakuru BBC cyo mu gihugu cy'Ubwongereza, turasanga umugabo witwa Karasanyi Josue watangaje ubuhanuzi yahawe n'Imana. Ngo ni ubuhanuzi amaranye imyaka ibiri ariko akaba atari yemerewe kubugeza ku Banyarwanda ndetse n'isi yose muri rusange. Kuri uyu wa gatandatu ku tariki ya 13 z'ukwezi kwa kane umwaka w'2024, ngo niwo munsi nyawo Imana yamubwiye gutangariza abantu bose ibyo yamutumye ku Rwanda n'abayobozi barwo. Incamake kuri ubu buhanuzi tugiye kubagezaho, icyo bwibanzeho: kumena amaraso, ikinyoma cyicajwe ku ntebe, ubusharire bwo mu mutima, kutababarira, kwihorera, urwangano, akarengane, kwikubira, kwanga kumva ukuri, kwanga kwatura ukuri, kwibagirwa vuba, ndetse n'intambara ikomeye cyane ku Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda. Reka tugaruke kuri ubu buhanuzi bukomeye cyane bwa Karasanyi Josue utuye mu gihugu cy'Ubwongereza. Tubahaye ikaze mwese muri iki kiganiro. Gukora subscribe ni ingenzi, ni hepfo gato iyo video murimo kureba. Ubundi tukajya tubana namwe mu biganiro n'amakuru bitandukanye tuzajya tubagezaho buri munsi. Umutwe w'iyi nkuru y'ubu buhanuzi iragira iti: ubuhanuzi ku gihugu cy'u Rwanda na Perezida Paul Kagame. Ku tariki ya 13 z'ukwezi kwa kane umwaka w'2024, nibwo nahawe uburenganzira bwo gutangaza ubutumwa nahawe n'Uwiteka Imana bugenewe Abanyarwanda aho baherereye hose ndetse n'abantu b'isi yose muri rusange. Ubwo nari mu iyerekwa nabwiwe ko igihe ari iki. Imana imbwira ko ubuhanuzi bwicaye ku ntebe. Baca umugani mu Kinyarwanda ngo ukuri guca mu ziko ni gushya. Ntabwo ari njye wa mbere kandi sindi uwa nyuma uvuze ubutumwa yahawe n'Imana. Nabwiwe ko mbere yanjye hari abavuze nk'ibyo mugiye kumva. Nuko igihe ndi mu iyerekwa mpabwa ubutumwa ngiye kubagezaho hari mu mwaka w'2022, mbwirwa ko ngomba gukomeza gusenga, ngasenga nsengera igihugu n'Abanyarwanda kugeza igihe nzahererwa uburenganzira bwo kubitangaza. Nakomeje gutegereza nsenga, igihe kigeze ntangira guhabwa ubuhanuzi ku gihugu cy'u Rwanda mu buryo burambuye. Uwiteka Imana yantumye ku Banyarwanda bose kubabwira ibibazo byugarije igihugu cy'u Rwanda. Nabwiwe ko ibyo bibazo bitewe n'ibi bikurikira: kudatinya Imana bigaragara mu buzima bw'umwami Nebukadinezari. Dore bimwe mu bikomeje uburakari bw'Uwiteka Imana: kumena amaraso, ikinyoma cyicajwe ku ntebe, ubusharire bwo mu mutima, kutababarira, kwihorera, urwangano, akarengane, kwikubira, kwanga kumva ukuri, kwanga kwatura ukuri, no kwibagirwa vuba. Josue Karasanyi ati: nabwiwe ko intambara yo mu 1994 ntabwo ko na bumwe itashegeshe. Mu gihe twanyuraga muri biriya bihe bikomeye cyane, benshi twasezeranyije Imana ibintu byinshi tuzakura niturokoka, ariko habaye agahenge, benshi barabyibagiwe bati amahoro araje. Nuko mu gihugu hatangira ubuzima bwa buri munsi, bamwe barizihiwe ndetse bagera naho basinda ayo mahoro, mu gihe abandi batasinziraga, bisa nkaho intambara itigeze ihagarara kuri bo. Mbwirwa ko Imana itigeze ibakuraho amaboko. Karasanyi Josue ati: mbaza Uwiteka Imana nti tubigize dute? Nsubizwa ko Imana yohereje ubutumwa bwayo ibunyujije ku bakozi bayo benshi kandi batandukanye kugira ngo baburire abayobozi n'abayoborwa, kandi mbwirwa ko ubutumwa bwasohojwe kuri buri muntu wese wagombaga kubuhabwa.
nyamara ngo benshi bagombaga kugira icyo bakora ku kibazo cy'u Rwanda bavuniye ibiti mu matwi. Ati zimwe mu mpamvu nabwiwe zatumye batumvira n'izi zikurikira: imitungo bigwijeho, inyungu bwite ziva ku myanya y'ubuyobozi, kwanga kumva ubutumwa bw'ibyo Imana yabatumyeho bavuga ngo mu Rwanda ni amahoro. Ikindi habuze no gushyira mu gaciro ibi mvuze haruguru, akaba ari nabyo bigiye gutuma ibihano bikomeye bigiye kugwira Abanyarwanda. Kandi ntacyo twabikoraho kuko igihe cyo kwikosora cyaraturenganye. Imana yakomeje imbwira ko yabaye umuhamya w'ibyabaye n'ibikomeje kuba ku Banyarwanda, kandi ngo abemeye kuba ibikoresho ku mpande zombi ngo ishyano rirabagwiriye. Nerekwa ingaruka z'ibyo navuze haruguru arizo izi zikurikira: gusubiranamo, itotezwa rikomeye, guhunga igihugu, ubwicanyi buvusha amaraso, ubwicanyi bukomotse ku burozi buhanitse, inzara, intambara zo hanze y'igihugu n'intambara yo mu gihugu imbere. Icyitonderwa, ahanongeye kubwirwa ko intambara u Rwanda ruri gushoza mu bihugu bihana imbibi narwo ndetse n'ibiri kure yarwo, ko izo ntambara arizo zitumye wari wice ku ntebe ayikurwaho n'Uwiteka Imana, kandi ngo imigambi ye yamaze gutahurwa n'abamwizeye bakamukurikira. Mbone habayeho ihitanwa ritunguranye rikozwe n'umwe mu bamwegereye. Ibisobanuro nahawe ku bijyanye no gusubiranamo, Karasanyi Josue ati Imana yanyeretse ko hazabaho gusubiranamo kw'abari ku butegetsi n'urwikekwe, kandi ko abayobozi bananiwe gukora inshingano zabo zo kugira inama no kunganira ababakuriye, ngo ibyabo byabaye nk'iby'abidishyi. Neretswe benshi ko bagiye gukwira imishwaro, amaraso ku biganza byabo, kandi benshi bazatwarwa n'impfu zitunguranye kandi zitandukanye, ndetse no gukwira imishwaro kubera ko banze kubwira Abanyarwanda ndetse n'amahanga ukuri kw'ibyabaye bazi kandi bahagazeho. Ku bijyanye no guhunga igihugu, Karasanyi Josue ati kandi mbwirwa ko kubera ubwoba, akarengane no kutisanzura, haba mu buzima bw'imiryango cyangwa mu mirimo isanzwe kw'Abanyarwanda mu nzego zitandukanye, abayobozi n'abayoborwa bazahunga igihugu, ubwicanyi buvusha amaraso. Karasanyi Josue ati nabwiwe ko imivu y'amaraso y'abana b'u Rwanda itigeze ihagarara gutemba, kandi mbwirwa ko uretse mu gihugu imbere no hanze yacyo amaraso yakomeje kumeneka, hakomeje kubaho itotezwa rikomeye cyane bigeza magingo ya ubwicanyi bukomotse ku burozi buhanitse. Josue ati nabwiwe ko uburozi ari intwaro izakoreshwa cyane ku bantu benshi, cyane cyane abari hanze y'igihugu, kuko nta nkurikizi bifite. Kandi mbwirwa ko Abanyarwanda bari hanze y'igihugu bamaze kwinjirwamo mu buryo ntawe ushobora kumenya ukoreshwa cyangwa udakoreshwa. Ku kijyanye n'inzara, Josue Karasanyi ati Uwiteka aravuga ngo benshi barimo kwicwa n'inzara kandi imiborogo yabo yageze ku mana, mu gihe abandi bahunika ibigega bikanasaga. Aha ambwira ko byinshi byahinduwe huti huti aribyo byateje iyo nzara. Ku kijyanye n'intambara yo hanze y'igihugu, izi ntambara neretswe ko hari intambara zizava mu gihugu zikerekeza hanze y'imipaka yacyo, kandi nuko mbwirwa ko abantu bagomba kwitonda cyane mu mibereho yabo ya buri munsi, kuko hanze y'igihugu naho hatangatanzwe, ariko mbwirwa ko igihe kigeze amahanga ngo atahure ukuri kose. Intambara mu gihugu, Karasanyi Josue ati mwiryo yerekwa nagiye kubona mbona ndimo kwirukanka mpunga intambara yatangiye. Nuko mbwirwa ko nubwo niruka ntaho kwihisha hahari, ko Imana yonyine ari izakiza uwishaka ko akira, ngo ibyabaye byisubiyemo. Mbwirwa ko intambara ije kandi ituguye gitumo, numva ijwi ryamira ngo abantu barahungira he, iyi ntambara barakizwa nande, ko umwuka w'intambara uzamutse. Ijoro ryaraguye mbona indege z'intambara zihagurukiye mu cyerekezo cy'i Kanombe zirasa hasi yazo zuzuye ikirere cy'umurwa mukuru Kigali, mu gihe cy'urukerera aho umuntu abashaka kureba, mbona nta kintu gisigaye gihagaze yewe habe n'amazu, kandi hacecetse cyane.
ndabaza nti ibi bishobotse bite ndasubizwa ngo izo ndege nizo mu rwego ruhanitse baha gahunda zikurikiza ibijyanye n'icyerekezo bazoherejemo ibyo birangiye mbona ingabo z'abanyarwanda zizoherejwe mu mirwano yo hanze y'igihugu zirambitse intwaro hasi zigarutse zikureye amaboko kuko zatunguwe no kumva ibibaye kubo zasize mu gihugu hari imiborogo myinshi imivu y'amaraso yatembaga ntabwo nigeze nyibona cyangwa kuyumva haba no mu yandi mahanga nuko ndongera mbwirwa ko yaba abayobora cyangwa abayoborwa bose ishyano ritugwiriye kandi mbwirwa ko nta gihugu cy'abaturanyi kizemera kwakira impunzi z'abanyarwanda kubera ibyo basaba babonye biteye ubwoba nabo ikindi nuko numvise ngo imipaka yose irafunzwe nuko mbwirwa yuko ibigiye kuba mu gihugu cy'u Rwanda bizabisomo ku bihugu by'isi yose ariko kuri iyi nshuro icyubahiro kizaba icy'Uwiteka Imana wenyine gusa nuko nerekwa birangiye mbona umuryango w'abibumbye n'abakuru b'ibihugu byinshi baje bagurukiye gutabara no gufasha abanyarwanda gusubiza ibintu mu buryo nyuma yaho mbona abantu bongeye guseka abari hanze barataha mbona babanye neza cyane n'abarokotse nk'abanyarwanda tugomba gusaba imana kutubabarira ibyaha abakurambere batwinjijemo byo kwimika izindi mana akaba ari byo bituma tujya kubona ibyiza ibibi bikabimira umwanzi wacu numwe ni satani sekibi ironda koko ni satani gusahura ni satani guhora ni satani kwica ni satani kutababarira ni satani ubu niwe mwanzi dufite kandi mbibutse ko satani akoresha abantu nkuko imana ikoresha abantu niyo mpamvu imana idusaba kwihana no gusabana imbabazi n'abo dufitanye agatotsi kandi imana iyo itanze ubuhanuzi si ukugira ngo itere ubwoba ahubwo ni ukugira ngo tumenye ibiri imbere hanyuma tumenye nuko tubyitwaramo kuko imana bikunda irabacyaha umaze kumva ubu butumwa ukisuzuma erekeza umutima wawe ku mwami imana maze umubwire uti mwami Yesu Kristu mbabarira ibyaha byanjye ngwino mu mutima wanjye unyejeshe amaraso yawe unyandike mu gitabo cy'ubugingo amena ubu butumwa mbutanze uko nabuhawe n'umwami wacu Yesu Kristo mbifurije amahoro y'Imana umwami Yesu ahabwe icyubahiro amena ngubwo ubuhanuzi bwa Karasanyi Josue utuye mu gihugu cy'Ubwongereza n'ubuhanuzi ku gihugu cy'u Rwanda n'ubuyobozi bw'u Rwanda ese ubuhanuzi mubwumvise mute turabakunda cyane mwakoze kubana natwe muri iki kiganiro reka tubararikire ibindi biganiro mu masaha yacu ari imbere mukomeze mugubwe neza